Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Ruseri mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki 23 z'ukwezi kwa munani mu 2021. Turi kuwa mbere rero tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 16 kugeza ejo ku cyumweru tariki ya 22. Amakuru yaranze muri iki cyumweru turangije n'amakuru y'imvange ngiye kugenda nyabanyuriramo kugira ngo turebe amakuru makuru yavuzweho cyane kuko haba haravuzwe menshi ntabwo twayarangiza. Ngira ngo inkuru yakomeje kugaruka cyane ni inkuru yazirangabo zirimo Mozambique, indi yabaye inkuru Kimomo, ni inkuru y'amafaranga akomeje gutagaguzwa muri biriya bintu bya Arsenal, ndetse turagaruka no kuri uriya mugabo witwa Gatete Nyiringabo Ruhumuriza, nawe yabaye umuntu w'ikirangirire cyane muri biriya bintu by'ingabo za Mozambique. Ni menshi amakuru turagerageza kugenda tuyacamo ibice tuvuga uko byagiye bigenda. Reka rero dutangire kuri biriya bya Mozambique n'uwo mugabo witwa Nyiringabo Gatete, kuko inkuru ngiye guheraho niyo yanditse mu kinyamakuru cyitwa West African. Iyo nkuru rero yayitangaje kuri tweet ye hano, nyine havuga ati aravuga ngo abagabo ba Kagame bagiye kongera gusubiza icyizere abantu bo muri Mozambique. Murumva ahangaha hari abantu benshi bamubwiye bati se ni ingabo za Kagame cyangwa ni z'u Rwanda. Ibyo nabyo ni ikindi kibazo. Hanyuma rero iyi nyandiko yayanditse muri West African rero nagiye kwishaka iyo nyandiko. Inyandiko rero iyi West African yaranditse ngo, murabona ko yanditse inyandiko ndende, ni nko kuvuga bati hari uturaso twa mbere twamenetse mu ntambara yo muri mu majyaruguru ya Mozambique. Iyi rero ni inyandiko yanditswe n'uriya mugabo, murabona yanditswe na Gatete Ruhumuriza Nyiringabo, akaba yanditse rero ku itariki ya 21 ejo bundi muri iki kinyamakuru cyitwa West African. Ariko ndagira ngo turebe ikiri muri iyi nyandiko. Murigamo byinshi, muramenyeramo byinshi, kuko usanga Gatete Nyiringabo ari umuntu ufite amakuru yo ku isoko abandi bantu benshi badashobora kugeraho. Reka turebe ukuntu yagiye nko muri Mozambique. Urabona aratangira ati barampamagaye ngo hano Gatete, ngo iyi ni ingabo z'u Rwanda ziguhamagaye ngo ugomba kuba uri ku kibuga ngo saa 10 za mu gitondo aho tugomba kujya muri Mozambique. Noneho aravuga ngo iyi telefone ngo yayibonye isaa 2 z'ijoro, hanyuma ngo ahamagarwa n'umuntu atazi. Noneho ngo arabaza tese tuzajyayo igihe ki, tuzamara igihe kingana iki, tugiye gukora iki. Munyumvire ngo ibyo bibazo byose ngo yabonye igisubizo. Yavuze ngo I received evasive answers, ni ukuvuga ati nabonye ibisubizo bya nyaroreshwa ntibambwira byari byo. Ati nuko baravuga ngo turimo turabikoraho ngo tuzakubwira tugeze. Ubwo rero urumva yagiye muri Mozambique. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko kugira ngo umuntu aguhamagara avuga ati watoranijwe mu bantu bazajya muri Mozambique, ugomba kugaruka vuba niba kubwire n'ibyari byo. Nuko nyine iryo jwa aravuga ngo yamuhamagaye ntabwo ararize, nuko nyine urumva nawe umuntu ukubwira ati ngwino uje mu ngabo nawe uye ku rugamba, ndetse uje kurya no kurari amafaranga, ko harimo amafaranga menshi. Urumva nyine hari abasore n'inkumi njya mbabwira nti babyirukiye mu gikari hariya bigereye ukuru. Ni abangaba kuko urabona ntabwo ubundi bisanzwe kugira ngo ijwi utazi riguhamagare ngo uje mu ingabo kandi nawe yavuze ati ingabo ni z'umuntu umwe niza Kagame. Ni ukuvuga rero ko ijwi ryamuhamagaye namwe murumva iryari ryo, ni umuntu rero ukomeye cyane Gatete Nyiringabo. Ariko ndagira ngo turebe muri inyandiko ye ibyo yavuze kuri izi ngabo. Icyo tubona muri iyi nyandiko ye nuko avuga ati ingabo z'u Rwanda zigera muri Mozambique zahise zisakirana zijya ku rugamba, zisakirana na bariya ba Al-Shabaab. Ati mwumva twebwe ati
ati ingabo zahise zijya ku rugamba, ati ntabwo twabaye nk'abariho muri SADC, ati abantu muri SADC ni ibiwana, ati baraje, ati bahagarara kuri kilometero 400 kuva mu kwezi kwa karindwi, ati bavuga ngo bagiye kureba uko bazatera, ati watera ahantu kuri kilometero 400 se urimo wiga ukuntu bizagenda utagiye aho urugamba rubera. Ni nko kuvuga ati ingabo z'u Rwanda zabarushije ubutwari, zabatanze umushi kubera ko nyine batazi uko intambara igenda. Murumva rero ariko nta sinabihamya kuko ingabo za SADC ni ingabo z'ibihugu 16 hafi zirimo ibihugu bifite ingabo zikomeye cyane nka Afrika y'Epfo, Angola, Zimbabwe, n'ibihugu bifite ingabo zikomeye cyane. Kuba rero zitazi ukuntu bajya ku rugamba, murumva ko uyu Gatete Nyiringabo hari aho ageraho agakabya nawe, ukagira ingabo z'u Rwanda zirusha bose kumenya ibyerekeye urugamba. Ariko reka dukomeze turebe ibyo avuga kuko harimo ibintu byinshi. Aravuga ati mu byumweru 2 gusa, ati mu byumweru 2 gusa ingabo z'u Rwanda zari maze kwirukana bari ba Shababu, ati ndetse bamaze no gufata ikicaro cyabo cyarahantu hitwa Musimbowa da Praia. Ni kimwe rero mu mujyi ukomeye muri iriya province ya Cabo Delgado. Ikindi iyi nkuru ya Ruhumurizi tubwira nuko avuga ko muri bari aba Shababu harimo abatanzania, aravuga ati harimo abatanzania, harimo abo muri Mozambique nyine, hakabamo abagande, hakabamo abanyakenya, hakabamo abasomali, abayemenite, hakabamo abanyekongo, ndetse avuga ko harimo n'abanyarwanda. Aravuga ati buri murwanyi bamuha amadolari 200 iyo bakoze igitero. Ntawe amenye ko yabimenye kuko ariko wenda harabo bafashemo, ubwo no kuvuga ko bagiye babaza hari. Numva nabyo ni ikibazo gikomeye. Ubushize naberetse ifoto aho uyu mugabo yari yambaye imyambaro ya gisirikare ndetse ahetse n'imbunda. Icyo gihe abantu bari baje batese umuntu w'umunyamakuru kugira ngo aheke kamera, aheke n'impuzu, ahubwo ari ku rugamba. Ariko urabona no kubona azi ukuntu aba bantu bahembwaga, no kuvuga ko mu bafashe wenda barambwiraga batijya kubahata ibibazo. Urumva rero ko akazi k'umunyamakuru nta wamenya icyo yari yagiye gukora, cyane cyane ko avuga ko umuntu wamuhamagaye atazi uwo ari we. Ariko murumva nyine niba abana bigerera ibukuru bazi uko bigenda. Hanyuma ikindi twamenyamo nuko aravuga ati societe Total y'Abafaransa, ati yari yashyizemo biliyoni amadolari biliyoni 20 biliyoni rero ni warenze za miliyari, ni amafaranga menshi cyane, amafaranga menshi cyane. Hanyuma aravuga ati ikintu cyatumye bashaka gushyiraho iriya leta y'abayisilamu, ati naba imamu wabaga muri Tanzania bakaza amadarasa n'amashuri ya Korowani, ati babifashijwemo n'inkunga z'amahanga. Hano kandi aravuga ati tumaze gufata ikibuga cy'indege niho umuntu utegeka ingabo za Mozambique witwa General Cristinao Artur n'umusirikare mukuru w'u Rwanda Major General Innocent Kabandana utegeka ziriya ngabo afatanyije n'uriya Brigadier General Muhizi, ngo niho baje kureba uko ibintu byagenze. Avuga no muri izo ngabo ko harimo undi witwa Major Ruyonza Doni, ngo biganye muri University ya Pretoria, nawe rero ngo ni ushinzwe ibyerekeye amategeko muri izo ngabo. Bese iyi nyandiko ye murabona ko irimo amakuru y'umwimerere utabona, ariko nibyo kandi kuko yari ahari. No kuvuga rero ko ibi byose wamugana iby'ingabo zakoraga byose yari ahari. Hagomba kuba ari ijisho ry'ubukuru ryari ryavuze ati genda uturebere. Ibi nibyo yanditse, ariko no kuvuga ko amaraporo yandi yagiye ba nyir'ubwite kugira ngo bamenye ko ingabo zifashe ku rugamba hari. Nababwiye uyu Nyiringabo n'umuntu uvuna umuhaka yongeza undi. Nakomeje ejo nabajije umuntu wahoze muri FPR hariya mu Rwanda, ndamuzana ese ubundi Gatete Nyiringabo buriya kuko ni umuntu. Arambwira ati Gatete Nyiringabo n'umuntu wavukiye muri Kongo, atari ko arakomeye, atari muri ya miryango yo mu Rwanda ikomeye. Ushize ngira ngo hariyo nababwiye ikomeye cyane. N'uyu nguyu rero nawe yavuka muri uriya muryango ukomeye, kuko ntabwo bapfa kumuhamagara ngo batigwe n'ijye muri Mozambique, cyane cyane ko ubundi ni umunyamategeko. Ariko urumva akora ibintu byose ku buryo narebye nko kuri Twitter ye hari aho ubundi muzi ko mu Rwanda vuba ngaha batanze imfashanyo z'imiti, inkingo rero za Covid u Rwanda rwatanze, bambe abanyamerika batanze inkingo za Covid ndetse n'Ubushinwa butanga n'izindi.
ndetse abanyamerika biteguye ngo gutanga n'izindi miliyoni 500. Biden ngo yarabyerekanye yarabyemeye. Murabona rero ambasaderi w'abanyamerika na Dr Ngamije barimo bakira za nkingo za covid. Aha murabona zigeze ku kibuga, avuga rero amagambo nk'umwana uri wa mugani. Murabona abanyamerika bamaze gutanga zira nkingo, we yaribajije ngo mbese izo nkingo bazizanye ngo kubera ko zigiye gushira zigiye kurenza igihe bakaba bashaka gupfunyikira u Rwanda amazi. Akavuga ati izo nkingo kuki batinze kuzizana, kandi mbese kuri we izo nkingo avuga ati namazi badupfunyikiye ahubwo barashaka kugira ngo zizatwice kuko ni ibintu biba bigiye kurangiza igihe cyabyo. None bakavuga bati reka tujye kubifashisha ibihugu bikennye. Kugira ngo rero bivuge, naberetse uri ambasaderi w'abanyamerika ari kumwe na ministre Ngamije, Dr Ngamije, ariko ubu ngubu ntabwo ari byarimo aravuga ati iyo mpano ntabwo ari ibiwani ati ni ibiwani barimo badupfunyikira. Kandi urabona nyamara ubwo yasubizaga iki kigega cy'abanyamerika gishinzwe ubutwererane kirimo cyishima ko cyahaye u Rwanda za doze uducupa 148 twa Pfizer. Ariko ndi baravuga ati reka da, ati ibyo bintu byanye ati bagenzure neza, ati kuko ati ni ibintu byenda gushira bigomba kuba bizica n'abaturage bacu. Ariko kugira ngo bivuge, urumva na ministre w'ubuzima ntiyatinyutse kubivuga, ariko nibyari nababwiye ni umwana uri wabo uvunwa yakiyongeza undi kugira ngo bivuge. Ntabwo ari umuntu wese usanzwe ushobora kubivuga. Impamvu uvuga yo ni umwana uri wabo akiyongeza undi. Hari aho narebye muribuka ko yigeze kubwira Ingabire ngo ni virus, neze reba yigeze kubwira Ingabire ngo ni virus, ndavaga nari kumva. Donc ngo yavuze ngo Ingabire ngo ntabwo ari umupoliticien, ngo Ingabire ngo ni virus, ngo Ingabire ni virus, ngo ni Trojan house. Nacyo ni ikindi kintu kimeze nka virus gifata za ordinateur kikazibuza gukora. Urabona rero nk'ibi yarabivuze, ariko nyine ntacyo bamutwaye. Kandi ubundi gutukana, urabona ngo avoka mu bantu bameze nka shitani, ndetse ngo abantu ba antikristo bamuntu. Ibintu yandika ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ndetse nageze aho ndareba nsanga n'igihe bafataga Diane Rwigara na mama we, naho nasanze ahantu yavuze ngo Diane Rwigara na mama we ngo abantu bakwa Rwigara ngo ntabwo ari abantu bacitse ku icumu, ngo ni ba fake dana nahangaha. Baravuga ngo abo bantu se ngo baravuga ngo nabacika cumu, ngo nabacika cumu baheye. Icyo gihe ndetse yanditse n'inyandiko ndende cyane aho avuga ko umucika cumu Diane baba barivugisha amagambo atari yo, ko atari abacika cumu. Icyo gihe nyine yanditse inyandiko ndende cyane muri The New Times avuga ngo abacika cumu batari bo biyita abacika cumu atari bo bagomba kuva mu nzira. Murabona rero ntabwo ari umuntu usanzwe. Murumva kugira ngo wandike ibintu nka biriya wikoreye abantu kubera ko bakora politike. Murabona ko ari muri cya gikundi cy'abantu bavuga bati abantu batavuga rumwe na leta n'abanzi, kandi ubundi yarize ubwo umunyamategeko yagombye kumenya ko umuntu utavuga rumwe na leta atari umwanzi. Ariko urabona n'ibyo ari mu bose arabatuka. Mwabonye ko aravuga ati aba Diane barabeshya ko ari abacika cumu, ati Ingabire ni virusi, akava mu by'ingabo akajya mu by'ubuvuzi. Mbese murabona ko ari umuntu nawe arakomeye cyane. Murumva ko ameze ko ntabwo ibintu byose by'igihugu ni ukuvuga ko bifiteho ijambo, afite ijambo mbese ryumvikana. Ubwo bubasha buhabwa n'iki? Namwe mumbarize. Ariko mwabyumvise iyo mu telefone bati ntabwo turaguteguza wowe uri tayari ngwino tugende. Ni ukuvuga ko rero ari umuntu ukomeye cyane. Ndetse nabonye ahantu kuri murandasi mu kwezi kwa mbere bamufashe, kuri mwaka bamufashe yarenze kuri aya mabwiriza yaguma mu rugo, ari kumwe n'inshuti ze barimo bishimisha. Ariko icyo gihe umupolisi wamufashe ngo yagize ingorane zikomeye cyane. Mbese ubwo nagira ngo mbabwire nyine ko uyu mugabo Gatete y'ingabo Ruhumuriza nabonye akiri n'umusore. Iyo umurebye ku ifoto usanga akiri umusore, ariko aracyari umusore. Ariko niba abandi nyine bo mu gikari njya mbabwira, ntabwo ari umuntu rero usanzwe. Bariya rero bo mu gikari nk'uko nababwiye nibo bategura kuzategeka igihugu ejo bundi. Ariko murumva ubutagondwa afite, niba azategeka bigakunda
ntabwo numva abategetsi b'u Rwanda benshi ko bazaba bameze nababwiye bariya bushize nabo b'abadamu benshi bavukiye mu gikari ukubitiye rero nabo basore bameze gutya ntabwo u Rwanda rwacu aho rwajya murahumva. Indi nkuru rero yabaye Kimomo yavuzwe iki cyumweru kijya kurangira kwa gatandatu nubwo avoka uburanira Rusesabagina Maître Vincent Lurquin n'umubirigi yagiye mu Rwanda agiye kubonana n'umukiriya we yagiye kubonana na Rusesabagina nyine kugira ngo bamwunganire noneho u Rwanda ruramwirukana ibinyamakuru nabyo byabyanditseho cyane bibyibaza ko ibyo bintu byagenze. Reka twongere duhere kuri wa mugabo uriya Gatete Ruhumuza nibyo nabwe ni ahantu hose abahari murabona noneho yaranditse ngo hagati y'u Rwanda n'Ububiligi ngo ibintu biragenda neza arerekana Rusesabagina bamuzana ni ukuvuga ko yakoreje nyine ibintu by'ubucuruzi amagambo y'ubucuruzi import no gukura ibintu mu mahanga ni ukuvuga ko Rusesabagina bamukuye mu mahanga noneho na export no kujyana ibintu mu mahanga akerekana Lurquin nyine bamwirukana ajya mu mahanga import export murabona ni ishusho rero rwose izegeje cyane umwe yinjira bamwinjiza nk'aho ari iki bicuruzwa bazanye undi bamwirukana nk'aho ari ibicuruzwa bohereje mu mahanga. Ibinyamakuru byinshi byabigarutseho mu Rwanda cyane cyane urabona nk'ikinyamakuru Umuseke nacyo cyabigarutseho kiravuga ngo umugabo waje kunganira Rusesabagina adafite ibyangombwa yirukanwe mu Rwanda ikitaraganya ngo uyu mu modoka nyine ngo Vincent Lurquin abona ko bamushyize hagati y'abapolisi nyine barimo baramwirukana. N'iki kinyamakuru New Times cyo mu Rwanda cyo cyabyanditseho kivuga ko umugabo wo mu Rwanda kubera ko atarafite ibyangombwa bimwemerera kuburana mu manza mu nkiko zo mu Rwanda bamwirukanye muramubona Vincent Lurquin. Iki kinyamakuru cyabiri gitwara Libre Belgique nabyo cyabigarutseho kivuga kiti avoka we nyine Vincent Lurquin ko yavuze ko bagomba gukomeza kuvuga bakazamurirwa kugira ngo Rusesabagina bamufungura. Inkuru y'irukanwa rya Vincent Lurquin tuyibona muri ikinyamakuru Igihe cyo gishyiramo ndetse n'iyo ibaruwa imwirukana urabona ko bavuga ngo you are declared prohibited immigrant. Ukuvuga ko baravuga bati twemeje ko ubaye umuntu udashakwa mu Rwanda ibyo bita umuntu indesirable donc prohibited n'ikintu kibujijwe ni nko kuvuga bati urabujijwe kongera kwinjira mu Rwanda bakurikije ngo article ya 12 13 na 15 y'itegeko rigenga abinjira n'abasohoka mu Rwanda. Rero ni yasinywe na François Régis Gatarayiha Lieutenant Colonel utegeka ibiro by'abinjira n'abasohoka. Urabona ko yayisinye ku itariki 24 z'ukwa ejo bundi ni kwa gatandatu. Harimo witwa Kevin Muhoza ku kibuga niwe wamubwiye ati genda murabona Vincent Lurquin ko yasinye. Ntabwo rero byoroshye Lurquin bamwirukanye ku mpamvu ebyiri batanze bavuze ko visa uruhushya yahawe mu Rwanda rwari ukwezi kumwe cyangwa amezi 3 bivuga ko ari visa ari uruhushya rwa ba mukerarugendo ko rutamwemerera gukora. Ubu ni umuntu afite uruhushya nk'urwo iyo ashaka gukoragera mu Rwanda akajya kongera gusaba uruhushya kugira ngo azashobore gukora, ariko murumva ni ibintu bifata amezi n'amezi kugira ngo bakwemerere gukora. Ariko urumva umuntu wari ugiye umunsi umwe cyangwa iminsi 2 kugira ngo bone n'umukiriya we ntabwo byagombaga izo ntuza zose izo za formalite no kuvuga ko byari kuba birebire. Ariko nyine iyo bavuze gutyo urumva rero n'urwego rw'abavoka rwavuze ko numvise umugabo uruhagarariye avuga ko Vincent Lurquin yaje yambara imyambaro y'ubwavoka ajya mu rukiko kandi atemewe nta karita yo kunganira abantu agira mu Rwanda. Nibyo byahawe rero ko yarisha amategeko yo kwinjira no gusohoka hanyuma akica n'amategeko agenga iby'abavoka mu Rwanda. Indi nkuru yagarutswe muri iki cyumweru ni amasezerano u Rwanda rwongeye kugirana na y'amakipe y'umupira w'amaguru cyane cyane Arsenal. Inkuru ya mbere turayibona ahangaha muri iki kinyamakuru Isimbi cyo mu Rwanda kiravuga kiti Arsenal yongereye amasezerano ya Visit Rwanda kuri miliyari zirenga 55 miliyari 55 z'amanyarwanda. Rero ubwo kuvuga mbere muzi ko bagiraga 40 none ubu bageze kuri 55. Iyi nkuru rero yagarutsweho muri muka ko mu cyumweru gishize nyine President Kagame ariho yavuze ngo
Arsenal yagombye kuba ikipe ikina ntibaba abantu batazi umupira babaswa. Icyo gihe muzi ko byakomeye cyane. Iyi nkuru yo muri Simbi nyine yanditswe n'uno Canisius Kagabo, aravuga ati bavuye kuri 40 bagera kuri 55% kuri miliyoni kuri miliyari 55 mu buriya ni amanyarwanda. Indi nkuru yabivuzeho ni West Africa nayo yabivuzeho, yavuze ko u Rwanda rwongeye gusubira mu masezerano rugafata indi kontara na Arsenal kugira ngo bashobora guteza imbere ba mukerarugendo nk'uko byavuzwe. Hanyuma iki kinyamakuru cyitwa Vesani nacyo cyayigarutseho, urabona ko bavuga bati u Rwanda Arsenal yongeye gusinya amasezerano y'imyaka 4 n'u Rwanda kugira ngo nyine bashyireho kariya kantu ku myambaro bambara. Urayibona nyine baba bagafite ku kuboko kugira ngo nyine igihe barakina kagaragare. Urabona nyine Arsenal na Kagame. Iki kinyamakuru Vesani ni cy'Abongereza cyanditse rero ko Arsenal yongeye gusinya andi masezerano n'u Rwanda, cyangwa ko u Rwanda rwongeye gusinya amasezerano na Arsenal. Iyi nkuru nayo tuyibona mu kinyamakuru cyitwa Mail Online. Nacyo murabona ko kivuga ko Arsenal yemeye miliyoni 10 buri mwaka kugira ngo bishyire ku ishati yabyo. Mbese nari amasezerano bahora bavuga. Hanyuma byo guteza imbere ubukerarugendo, uriya mugabo twahimbara umuntu ushijukiye mu bukungu wahoze ari umujyanama wa Perezida Kagame, aravuga ati tourisme ntabwo yagenze neza nk'uko babikekaga. Waravuga ngo nyine nabo bazi ko mu 2020 tourisme yabo ngo yagenze nabi cyane, ba mukerarugendo rero ntabwo baje nk'uko byifuzwaga. Murumva yego habayemo na covid yabakomye mu nkokora, ariko ntabwo byagenze neza nk'uko babyifuzaga. Ndetse himbara yerekana ikigeranyo cy'ikigega mpuzamahanga cy'isi, agaruka kuri iyi nkuru nyine, avuga nyine ko bari mu madeni. Muri bwa kushize yari yatse miliyoni 620 zo kugira ngo aguza. Niba rero aguza, himbara baribaza impamvu ajya kuguza akongera agatanga miliyoni 41 z'amadolari buri mwaka aziha Arsenal kandi nawe avuye kuguza. Murumva rero ni ibintu bitumvikana. Ntabwo waba ukennye uguza ngo hanyuma noneho nawe uje imyenda ntabwo bazayivamo. Ni ukuvuga ko baraguza bakajya gutanga ahandi, bakongera bakaguza bakajya gutanga ahandi, kandi amafaranga bakeka ko azagira inyungu ariko inyungu zikanga. Murabona iyi ni inkuru yahimbara nayo, arerekana ukuntu ubukerarugendo bwagenze. Murabona iyi ntuza murayibona, ntabwo twese tujijukiwe ntabwo tujijukiwe mu mibare, ariko murabona ko iyo urebye kuko kuva muri 2008 ubukerarugendo ko bwagiye buzamuka, ariko murabona bigeze umwaka ushize byaramanutse ku buryo buteye ubwoba. Kandi mwibuke ko muri ziriya ngamba bafashe zo kurwanya covid baravuze ngo ba mukerarugendo bo ngo nta kizabakumira, ngo bose bakomeza kuza. Icyo gihe abantu bari babyibaje bavuga bati ese bishoboka bite ko twebwe baratuza kugenda, ariko bakavuga ngo umukerarugendo azakomeza agenda. Ati ibyo ngibyo ntabwo byumvikana. Murabona rero ko bakubititse cyane, bavuye kuri miliyoni 498 baragenda bagera kuri miliyoni 124 z'amadolari. Byarakubititse, barakubititse cyane. Ni igihombo gikomeye cyane. Niba aya mafaranga bamaze gushorana no muri Arsenal azatuma bava muri kiriya gihombo, ntawabimenya. Muribuka kandi ko no muri Paris Saint-Germain naho amafaranga nkayo bamaze kuyatangayo, mbese bari kuyatanga ku bwinshi muri ibi ngibi by'umupira. Mu karengane k'abaturage rero umuntu yavuga ko mu Rwanda rwose bakomeje kugenda bakubita abantu. Ari abaturage ba Gitifu bandi murabona bambaye imyambaro y'icyatsi, ariko iyi video yanyuze ku mbuga nkoranyambaga. Muri Maris Komezari aravuga ati ni ishyano nukumirwa, ati umugore bamukubise hasi bamwambika ubusa
aravuga ati buri munsi abaturage b'u Rwanda barakubitwa bakaterwa ipfunwe n'inzego zishinzwe umutekano, akavuga ati ibi bintu bigomba guhagarara. ni inkuru rero yagarutsweho na Pierre Celestin Rwarinda, nawe aravuga ati uwo mukobwa yari muri Nyirangarama, aravuga ati baramukubise, barimo baramushyira mu modoka ku ngufu, none akikubita no hasi yambaye ubusa. Akavuga ati ibyo bintu ntibishoboka, bigomba, mbese bose baravuga ati bigomba guhagarara, ntabwo ari Marie Joseph ufite umukiza nawe bigaruka, akavuga ati abantu bavuga ngo muri mu nteko ishinga amategeko ngo harimo abagore ku bwinshi, ariko abagore bagakomeza gukorerwa ihohoterwa, ntihagire umugore n'umwe uzamurijwe ngo avuga ati mbese ibyo bintu haravuga ati usore femme abo muri parlement, abo bagore bavuga ngo bavuganira abaturage bari mu nteko ishinga amategeko, aravuga ati bari hehe? Kandi koko nibyo. Abari badukurikiye mwese rero turabashimiye, reka turekera aha, ubwo tuzabonana kuwa mbere utaha. Mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.